uryo twahuyemo icyo gihe hari abantu benshi bamyandikiraga wenda cyase banyaproachingaga bambwira kuba nakorana nabo yego nawe yanyandikiye muri ubwo buryo tubanza kuvugana kuri telefone tutaziranye yego nyuma yaho tuza kubonana yego ariko wowe yashakaga ko dukorana business ariko byaranze eh yashaka wowe mbere yakwandikiye agira ngo mukorane business yego ikubyangishijwe n'iki yashakaga yuko dukorana full time kandi nafite gahunda yo kujya ku ishuri numvaga muri gahunda zanjye atarimo gukora akazi yego no icyo gihe none ni iyo business ni yende batari banga ni business ikora ibya graphic designer na printing general printing general printing ndetse na branding eh none yagira ngo ubu uri marketing manager ubiri iki ya ibyo ngibyo byo oh ubwo maze kuvugana uhita uvuga ati ngiye Josiane ndi umwegiye kuvuga ngo ngiye muhoza ndatahe nyine tumubwira ati ngiye Josiane ndanze ngiye ku ishuri ntabwo nabumbwiye ngo ndanze nabwo bimusobanurira impamvu bitanyorohera nawe arayumva yego navuga ati nta kibazo ni nabyiza kuba waratekeje uri gutekereza gusubira ku ishuri ni byiza aha aje kuza mu rukundo se gute Josiane kuza mu rukundo byo yego harimo umugabo wundi witwa Dekati Babarao mwiruka kuvuga na rijyanye icyo kibazo cya mbere Dekati Babarao ntabwo duhetse kuvuga nako ntari duhetse kuvuga duhetse kwandikirana cyakoze yewe mwiruka kwandikirana aka kanyuze isura ye ntabwo yize ndayizi bakarira amarira akaza noneho njye narahagaze ndi eva nisuma na basi wa mamarira nubwa kangahe wari winjiye mu rukundo tuvuge na kera guhera kera mana we nubwa kenshi nubwa kenshi njye ntabwo njya mbeshya eee burya nubwa kenshi wigeze gukunda nawe kandi ngeze kubikubaza ukambwira ngo yego numva ni ibintu bigoye ariko ndabikora ibyo yambwiye arambwira ati kore kuri Instagram gutya na gutya bigenze gutya akajya nyobora yego nuko nyine mbona aramfashije cyane ko nabanje kubikora nsamwe bitinye kuko nagize ikibazo cy'uko nabonaga ntamuzi ariko mubaza n'isura ye arankundira arayimpa arambwira ngo singire ambuza kuyitanga wayimpa ariko nkarebaho gatsira abantu gusa bayire iri za kubiri minota icumi za kubiri minota icumi bobo iri imbere ira ebo wese ariko ni nibyo ntabwo amasaha yose yagenda ariko iki gihe eh waramubonye he? Nenamubonye kuri poste naho za vision head. Niki kigutunguye kuri kano kanya wanjye? Nyine uko namubonaga. None nacyahindutse. Ni kuko uko nari muzi nibyo bimunyeretse. Eh. Niki kigutunguye kuri Josiane? Nago rinzi ko ishaka kugeza aha ngaha. Agatona ku nzira ry'umupira yambaye. Sorry. Urabikunda cyane. Zombazi nkumva ariko nayegereye ariko amakuru yanyu mubyeyi amakuru ni meza mubyeyi mubize neza yego cyane nibyo nyine biraho nibyo nyine biraho yego okay namwumvise abatari bazi uburyo avuga nizere ko mwamwumvise ahise yandika mesaje gusa mwumvise we wambaze tuzi amakuru y'iminsi amakuru y'iminsi ni meza umeze neza cyane yego gira gutya turebe gira gutya ukundi kuboko aho ukundi kuboko nashakaga ndakubonye cyane kuko nashaka kureba nyine ako kaboko kandi kawe kuko kariho ikintu ngiye nafite n'abandi bantu bose bari muri studio icyo kintu ntacyo bafite so urambwira rero nyuma yuko nyine umaze gutererwa ivi ukambika impeta ya fiancaye umeze ute nyuma yuko maze kwambika impeta ya fiancaye meze neza yego nta kintu ubonye cyahindutse mu buzima bwawe ikintu cyahindutse ni uko nyine mbere nagendaga uko mbonye ubu ngubu nsigaye mbanza kureba ko intoki zuzuye yego ubu ngubu usigaye mbanza ukareba ko intoki zuzuye yego kuva bakwambitse impeta ntago urayibagirwa gatoya ngo ugende wagere ibyo uvuga ati naragiye ndenze geti ndibuka nsubira ko ntago ndayibagirwa ngo ndinde ngera aho nagiye ntiyibagirwe yego byabaye rimwe so umushyira meza ate uze kumudusohoreza yego uramubwira ngo iki ndabumbwira ngo kuri vision tv bambwiye ngo usuhuze yego sorry kuri
television. Narinjye kwituma ngo duhaye na TV. Ubwo muri make narinjye kwituma ngo ati oh my god, wasanga umwaka utabaye na TV zaba yaje. Sibyo? Umwaka utabanza ari cyera. Yo oya nejo bundi nubundi nejo bundi. Sibyo? Nase Josiah, tumaze duhere ku by'impeta bimeze bite wabyakiriye gute? Hari abakobwa benshi usanga batewe impeta akakubwira ati njyewe ntabyo narinze. Vugisha ukuri, ntabyo waruzi. Ntabyo narinzi pe. Gusa narinzi ko ari ikirori umunsi ko iby'impeta ntabyo narinzi. Ikirori wari uzi cyari kimeze gute? Cyari cya anniversaire kuko wari umunsi wanjye w'amavuko. Yego. Cyari kiba ruje imyaka ingahe? 25. Eh, 25. Yego. Ukiri muto? Nuko kw'Imana. Ndashaje. Uzi ko umurusha nk'imyaka nka 25. Oya rwose wikibeshyera. Ahubwo nagemo. Keka ko watuyinganya. So, uje muri BD yawe urahageze. Warubizi ko ari bube ari mu bantu bayiteguye? Yego, oya nje ngo nari nayiteguranye nawe n'abavandimwe bose ko nabo bari bahari. Yego. Numva ari BD gusa nyine ngiye ko nombona nandubwo ibya BD byigize biba. Yego. Nahise ari byo gutera ibi. Yego. Ako kanya ugiye kubona TV ni cyo kintu watekeje bwa mbere? Ubundi nari nabanje kumubona hanze kuko bari bateguye ahantu habiri barabanje barangije shanze nyine mbona ari byo naje nzi. Yego. Nyuma yaho nsa nk'ugiye gakeya baramucuka ngiye kwifotoza n'abandi bana batoya turifotoza ninjiye muri sale rero nyita mbonamo abantu benshi nari nzi ko bahari. Yego. Abashuti banjye mbona na dekorasiyo byose numva birancanze mbega mbura icyo gukora. Yego. Ninde muntu wa priming kano kanya ku buryo uvuga ati niwe watumye biriya bintu byose biba nyine ntago ari bibi ni byiza ariko ku buryo ari we wabishyizemo ingufu paka bagutera ibi seko ni benshi ari we arishe ku giti cye ari n'abamufashije bose ba ni nka cyane cyane ni we n'abavandimwe banjye genda n'abashuti banjye bo muri misi kuko nabo baje kumbwira ko bari banakoze gurupe yabyo yo kubitegura n'abizi. Ni nk'uwo mushuti wawe wo muri misi Rwanda uzi neza we wabigizemo uruhare ku buryo uvuga ataka kanya nayo nzamwishyuza. Yasipi niwe wabishyushyemo cyane ahamagara n'abandi. Yasipi Kazimiri uburyo ni umuntu wawe ni uko ariwe yari afite nimero n'abandi nabo n'abantu banjye ariko kuko ariwe yari afite nimero yamuhaye n'iz'abandi bitegurana. Muri make Sheri yahamagaye Yasipi Kazimiri aramubwira ati wamfashije koko tukabasha gutungura umukobwa wacu. Ibareba n'izindi nshuti zanjye nyine kuko njye nta muntu nigeze ambaza ngo uyu muntu muri inshuti ahubwo nagiye ko nambona bose barahari we yagiye amuhama nimero yari afite n'abavandimwe banjye nabo bamuhama andi nimero bari bafite. Mwari mumaranye igihe kingana gite none worohera umukundana kuko ndibuka igihe uribuka igihe nigeze kugusanga ku ishuri Musanze turaganira ngo baza kuri Sheri arambwira ati bahati ni ukuri ahubwo narumiwe ntabwo meze neza. Kiriya gihe yari ahari gusa ntabwo nifuzaga kuba nabitangaza. Ntabwo ushaka kubivuga. Hashize igihe kinini nta nubwo ari wenyine nabwiye ko nawe hari n'abandi nabo nabwiraga ngo nawe na Sheri mfite. Ntabwo byamubabazaga Josiah. Oya ntabwo byamubabazaga kuko nta nubwo yabaga ashaka nyine kwamamara cyane. Ntabwo ahubwo biriya wakoze byaranunguye numvishe binunguye. Disimana ni nziza. Mwari mumara igihe kingana gite none umukundana? Imyaka ibiri. Burya na mbere y'uko ujya muri Miss Rwanda mwarakundanaga? Oya. Nawe twakundanaga ariko urumva ni nyuma yaho gato. Ok, ngaho mbwira uburyo mwahuye mbere bita kubangamira. Uburyo twahuyemo icyo gihe hari abantu benshi banyandikiraga wenda cyangwa se banyaproachingaga bambwira kuba nakorana nabo. Yego. Nawe yanyandikiye muri ubwo buryo tubanza kuvugana kuri telefone tutaziranye. Yego. Nyuma yaho tuza kubonana. Yego. Ariko we yashakaga ko dukorana business ariko byaranze. We mbere yakwandikiye agira ngo mukorane business. Yego. Byangishijwe n'iki? Yashakaga yuko dukorana full time kandi nari mfite gahunda yo kujya ku ishuri numvaga muri gahunda zanjye atarimo gukora akazi. Yego. No, icyo gihe noneho ni iyo business ni iyo niba atari ibanga? Ni business ikora ibya graphic designer na printing, general printing. General printing. Ndetse na branding. None yagira ngo ubu uri marketing manager ubu iki? Ya, ibyo ngibyo byo. Ubwo umaze kuvugana
uhita uvuga ati ngiye Josiane ndi umenye kuvuga ngo ngiye muza ndatanga nyine tumubwira ati ngiye Josiane dance oya ntago nabumbwiye ngo ndanze naga bimusobanura impamvu bitanye nyorohera na arayumva yego anavuga ati nta kibazo ni nabyiza ko baratekeshe uri gutekereza gusubira ku ishuri ni byiza aha aje kuza mu rukundo se gute Josiane kuza mu rukundo byo yego nyine ngo byabaye byaranze iminsi tuvugana bisanzwe ko ari giye bivugana n'umuntu ariko wenda atari uko ibyo mwashakaga mwabigeza ko nundi mugakomeza mukavugana twarakomeje turavugana hashira igihe bigezo tugenda tuganira ibintu byinshi tugahuza kangira inama tugenda nyine twiyumvanamo gutyo gutyo dushinze kasubira mu rukundo yego n'igice kintu yakukuriye ko ngo ubucyatumye ubwawe uvuga ati nyamara ura mugabo twakundana cyayanza mbere umugabo wanjye ikintu namubonye cyambere nuko yigicishaga bugufi yego ugasanga na bintu afite namutandukanyije nyine nabandi tsanzwe mbona nabonaga we asa nk'ukuntu aciye bugufi ugeranije n'abasore b'ikigi Josiane siko kirage wandikirwaga n'abantu benshi cyane bagusaba mukundane bagusaba mubane bagusaba ibintu byinshi bagusezeranye n'ibyo batapfa wowe wabigenje gute kugira ngo uvuge ati nyamara reka nemere uriya abo bose mbareke nubundi nawe nago urumva bwa mbere nyine cyane ngo nari mbyitayeho namusubije ngo nsize abandi bose yego nuko tukavugana n'uko navuganaga n'abandi bose nawe twamenyanye muri kiriya gihe nyuma byagezeho none nkumva nanjye kuko tugenda tuvugana cyane nkumva ngenda mumwiyumvamo yego unkanya ngenda mwitegereza ugasanga namwitegereje cyane nkumva nshaka ko duhura nkumva nshaka kubonana nawe mbega bigenda biza gutyo ubwo nyine ibyo n'ibyo tandukaniro n'abandi bantu cyase niko kumuhitamo nuko mwiyumvamo so birumvikana so abantu bakurikiye Vision Radio kano kanya turi kumwe na Josiane muri studio za Vision Radio niba ushaka kugira icyo umubaza nawe ubwiye mwandike mesaje telefone ndaza kubaha umwanya wazo andika mesaje kuri 0781 905 kugira ngo dukomeze kugenda tubana neza cyane itariki y'ubukwe mu mwari bwahemeranyeho bimeze bite itariki y'ubukwe tuzayitangariza abakunzi banjye vuba ahangaha cyangwa se abakunzi bacu vuba ahangaha muzanyibuka se basoma abantu bazataha ubukwe tuzakwibuka okay Imana ishimwe cyane sibyo ibaza gutyo uvuze gutyo se nuhereje mwanya wongerwaga muri abastari ibaza abastari ntabwo bisobanura kwibagirwa ariko ntabwo bisobanura kwibagirwa inshuti yego Josiane ari abantu benshi cyane batunguwe baravuga ati abakobwa benshi iyo bagiye muri Miss Rwanda akenshi ugasanga ari nk'ikamba babonye babaye igisonga babonye Miss Populaire bakunda kugorana gushaka wowe kubera iki wahisemo kuvuga ati nyamara ibintu reka mbireke nshaka umugabo nako ni imbere yuko nashaka umugabo banterevi nemere mugati ndabyemeye ubundi uretse agira amahitamo ye ariko njyeweho uko ngana n'imyaka yanjye mbona ndi umuntu ukwiriye kuba kurerera u Rwanda nitwa umubyeyi numvaga aribyo bimbereye rero kurusha uko nakomeza ndi umukobwa kugumya ndi single nkagira imyaka 27-30 ndi umukobwa yego ndabizi babaho cyane cyane b'abastari ariko nabonye njye uko ngana ubungubu ibyiza ari ukuba nakubaka urugo ababyeyi mu rugo babifashe gute ababyeyi mu rugo rero bo bari banabizi ibihe byo gutera ivi bari banabizi burya kuko urumva natanya mvuga ko abavandimwe banjye bose nabo babiteguye bo bari babizi gusa uno muhango wenda abantu bakurura bacanga ntabwo bamenyereye ubundi impeta fiance isanzwe yambikwa mu gusaba rero barabibasobanuriye uko biri bugende bakajya banjijisha ngo na aniverisere ntibaza impamvu abantu bose baje n'abandi bantu batajyaga bapfa gushyuha bose nkabona bahagurutse bikanyobera nyuma yaho rero baje kumbwira byarangiye ngo babinsobanure neza ukuntu byagenze numva rashize n'amezi abiri ibaza amezi abiri ahantu bategura ibintu nawe uzi ngo muri kubitegurana kandi hari ibyo bagukinga barimo kuguca inyuma bakugambaniye urinjiye ubundi uburyo hadekoye tuvuga ati ntabwo ari aniverisere ahubwo ni ubukwe wabyakiriye gute watekereje iki ako kanya nakubiswe n'inkuba abandi hari abakobwa njya mbona batereye ivi bakarira amarira akaza noneho njye narahagaze
ndi eva ni suma na basi wa mama rino ngiyenda nkarira nkabona ibyo mba mugiye mo guko numvaga binyobeye nkareba nibase nkomeze nsubira inyuma none no gukomeza imbaraga zikomeza ndazibura barankurura ako kanya ni cyahise ubwira sheri wawe nta kintu namubwiye gusa nyine yarapfukamye nkimugera kuko nakoze urugendo rurerure kugira ngo mugereho nkimugeraho naraje nyine ndangije ndamubwira ngo nahaguruke yego ahita ahaguruka ese ubundi Josia ndabizi neza yuko abenshi iyo abantu bagiye kubatera amavi abenshi baba babizi niba babizi ntabwo mbizi okay wenda we ntabwo ari ubizi yego ntago yarafite impungenge kuri mu bwati hakoroka shaje rimwe n'ibikirimo kwipfuka mbeshwa hano mu biki nago igihe kirage gusa yandi cyo navuga kuri ura mango gutera ivi yego nuko ariko ababizi ijana ku ijana kuri ubu byemere ni nkuko iyo ugiye gusaba nabwo muri dote baza ngo baje gusaba umugeni ariko umugeni baba bamufite nubwo babaje kumusaba ariko babazi ko bari bumutahane baba ari bumubaye nawe rero kuko muba mufite ibyo mwapanze mwateguye ntabwo apfa kuza ngo apfukame gusa ntabwo yapfa kuza ngo apfukame ngo agiye kukubaza atazi icyo uri bumusubize igisubizo waba kizi gusa ariko baradutungura nk'ubu njye numvaga ibyo atabibonera umwanya pe okay so ugereranyije nk'abahungu cyangwa se abagabo bakwaporocinze kugira ngo mukundane baba ari nk'abangaye muri kiragi ni benshi ariko na suna nahita mumenya umubare koko nka 300 oye karikari ya da 300 kereka mvuze abamvugishije muri rusange n'abambwiraga ibindi ntabwo ni benshi cyane aho ngaho ntabwo bose bakitekereza bakicara bakavuga ati nyamara Josiane ashobora gushobora kongera tukamutsindira n'icyo babwira Josiane aka kanya n'amazimwe tuyo cyo wa mugani wa Christopher ngo mariya amazimwe abo ngabo ndabizi ko babijijisha hari n'ababimbwira n'ubundi bambwira ngo nubwo ubona ngo rero ngo bakwambitse impeta ntarirarenga ngo ntarirarenga ibyo ntabwo ari ibintu birenze kuba wenda hari icyahinduka nako ngo guhinduka ni ibintu bishoboka cyane ariko nubwo baba babivuga mba numva bigizangana ntabwo byashoboka aka kanya nk'umuntu wicara akakubwira gutyo nicyo wamubwira Josiane icyo namubwira ni iregera kwijijisha ukuri kwijijisha urabizi ko nawe ibyo uvuga bitaje uri kwivunira umutwe rwose cyangwa se uri kugira ngo nanjye ubwanjye stress ariko ntabwo byakunda n'ubwa kangahe wari winjiye mu rukundo tuvuge na kera guhera kera mana we n'ubwa kenshi n'ubwa kenshi ntabwo njya mbeshya burya n'ubwa kenshi wigeze gukunda nawe kandi ngeze kubikubaza ukambwira ngo ni ukuri ngo ndanabitinya kuva yenda ibyo yaratinyaga ni ukubyemera kuko iyo ndavuga mvuze ngo mfite umukunzi nawe utekereza ntabwo byari kunyorohera abantu bose bari guhita bambaza umukunzi wawe n'indi yakora iki mbese ugasanga nikozeho ariko kuva ndi umwana kuva najya muri segonderi nagiye ngira udusaye nyine tukiri bato yarwa kwa kundi mwikundanira nta yindi ntego nta mutima mubi nyine muri abana te barahari kuko ni mwikundanira ni nk'icumi na batanu makumyabiri makumyabiri nawe na 15 nawe 15 nawe yego niki ni rihe kosa wibuka bigeze gukora urimo gukundana senaryo nyine oya wenda uhise utekereza ikosa rikomeye reka nkudayirekitinga mutekereza akagusa gato kuko ni mu rwego ushobora kukubwira ati Josiane uze kuza gutaha kare ugahita uvuga ati wapesha wenda shyira mukajya kumureba gutyo mugorana mugaciringa akagura agafanta ugasanga ugeze mu rugo wakererewe cyangwa amakimwe mugafunga inguni mwiga high school ni nk'iryo kosa navuga ya yandi yo tuyihoreye ndigumva nta kintu yize bitwara gusa wavuga ni nyine nko muri class ari nk'ukuntu mwisigariraga muri class wenda abandi bagiye ariko nta bindi bindi rumva nta rindi kosa mu rugo ho barananisuraga baranagusuraga okay Josiane kubera icyanze akazi ko kuza kujya gukora kuri televiziyo imwe mu Rwanda ntabwo nigeze nkanga ntabwo bari baguhaye se burya barabeshyaga ntabwo babeshyaga ariko nta nubwo nakanze ntabwo wakanze byagenze gute ntabwo byakunze nyine tu ntabwo byakunze harya indirimbo irimo guharara muri iyi minsi yitwa gute ndi guharara njyewe
ndirimbo nkunze yego ni meme ya Bruno Mars. Bruno Mars ndebone niba nayifite none ngiye gusebe ngiye gukubitwa ni mwa mubana uje no kuri YouTube yo takubiswe ni mwa mubana eh Meryu Meme Meme ye Meryu ya sorry Meryu aha ndagafite oho yemo mbona ayura so abantu badukurikiye aka kanya kwijana kane cyo kimwe ari n'abantu badukurikiye bahereriye hanze kuko iradio yacu vugira kuri internet ngatomagara kuri 08195 wakareka message sanswe wacano kuri WhatsApp ukomeze kugenda tubana neza cyane rozi yange gufata kanya gato banze kurangira indirimbo kunda ya Bruno Mars twite tugaruka twize twinjira mu gice cya kabiri cyacu kibibaza indirimbo nagiri burangiroze ko nyihanganira abantu benshi bavuga ngo hey indirimbo yange yavugiyemo wese indirimbo ako nako nayobwira nako nayo ngere ko ngo nawe dukurikiye ibashimisha aha aha mbere yuko ngenda yindirimbo ragira ngo yitore ndi wambere na mbere mbere na mbere nyitse abakunzi banje babandi bahereye muri 2019 bamfana pe yego bamwe nako yenda ari kamere mu 2018 muri 2018 nyitangira kumenyekana bamfanye batarabona ko bishyushye ngo gendere mu kavuyo yego abo ngabo nabo bantu ndifuza ko ibashimisha ibashimisha undi wa kabiri nda kabiri ni wowe ugiye kwidukinira wa gatatu oya abandi bose muri ibyo bice nabuze okay bana shakaga ntaga mufuze so reka tuzamukane na Mary zana ubwo se watura umuntu ndakwanga ariko akanye kuvuga ngo Mary ni kuvuga ati nyine ndemeye nyine nta nikibazo kandi ko kusanga ari byiza cyane sibyo Josia nibyo rwose eh ariko kano karimba kutaga tuyishe oya rabizi ntabwo ari ngombwa ko nkamutsira kuri hati yeye okay arya masina yena ya heose nitwa tuyishimiye kristi tuyishimiye kristian atuye he atuye ku gisozi atuye ku burya ese biriya kiragiye byabereye he musanze eh buriya byabereye musanze josia icyo ni cyambaje no kubanyoye reka nabigaruke none se ngira ngo ntabwo ah sorry nyine amande nayo ngiye guca mesenyi nayo kuguca amande yo kumuririmbira ariko nubundi ari indirimbo nzi uzi kurimba neza urajya mbindirimbira sibyo iyihe ya Miss Jojo ariyo nuyibuka abana ndayibagiwe kwimbuka Miss Jojo ntabwo kwibuka urumva Miss Jojo koko aramutse amuje ndi kumuririmbira indirimbo noneho ndyakwitiye Miss Jojo ubu yabaye umuyisilamu kazi nta n'ikintu na kimwe abirebaho biriye akubihangano bye ni harya ni iyo ndirimbo ni hena rayibagira ndabizi subwire kuvuga ari ndirimbo andirimbe cyaje turi musanze ariko ntaguyibuka akuziko nawe wamenya kumvamo ubwo ukuru butari kumvamo niba nananayiririye ndago nakuvamo rwose iyo ndirimbo ndayize rwose ndayize ndayize so reka mbaye nsome mesaje igendanye na kino gice turimo tuhite twinjira ku kindi gice cy'ubustari bwawe ubaze n'ibyo wakoreye nk'icyo wakoresheje rya kamba ryawe ubitekereza icyo kibazo neza kirakomeye ubugitekereza sibyo ikarongi ku mazi ku musenyi ku mazi hano tuzajyayo eh ni ku fishi y'umuryango warya hano tuzajya ngenzaza mu mare ukwezi mumbarize umuhanzi akunda mu Rwanda afana iyi ekipe mu Rwanda ni Augustin Inyamagabe ntago imfana ibyo makipe byo ntago bifana yego ariko nkunda abanzi benshi mu Rwanda impande nka Soshomura eh Soshomura nka Odapasi ariko Odapasi yana na narabyibagiwe Odapasi Soshomura ni indirimbo yo kunda Soshomura indirimbo ze nyinshi hari iriya ntabwo nzi izina ryayo ariko ngo mbeshya ni ukuri mbeshya niyo ngiyo hariya yitwa ngo niba yitwa gute izi ndirimbira nubwo bayimenye iyo ngiyo se mwiriwe neza turabakunda cyane uwo mutumirwa watuzaniye turamwemera cyane wandemeye amayinite big man we amayinite turaza kuyabona njye umuntu asabye amayinite mpita nyamuha imana yagize neza Josia imana yangiriye neza mwiriwe papa ni cyamatare ndi rambura ikarongi ariko ikarongi abantu b'ikarongi menya barimo kutwumva neza irambura hasi ndazi oke ntabwo mpazi njyewe ikarongi banza umere umukono uwo mwana w'iwacu umumbarize ngo afite imyaka ingahe 25 umumbarize ngo uyu musore akunda yamukundiye iki
icyo nicyo kivugira mumbarize imodoka agendamo uko imeze ibyo arabyivugira mumbarize nuko yabonye muri vision uko hameze icya mbere wamukundi icyo mana nange ntacyo nzi gusa nagiye kumva nimvishemo cyane namwiyumvishemo ariko icyo namukundiye singize yego imodoka igendamo yitwa gute nago ngenda mu modoka ngenda muri bisi ako jo cyane tujye tukizanye okay mfite imodoka yitwa Toyota V6 V6 niyo gona poka kanyere okay muri vision wabonye gute muri vision nda kama ubwira umurutazi ni muri floor ya gatatu harya yaka muri floor ya gatatu ya etage iri hano ku Kacyiru yego ubwo ndabarangiye mimbere mimbere rero no yashaka kumenya mimbere hameze nko muri zindi studio zose za radio harimo tapi nanaka yagurimo kumva koko ntabwo ndi gukumva ko uzi ko hakonje ku rwego hano dufite degre celsius 16 tumva ko turi muri frigo wenda byo ni n'ibisanzwe ku maradiyo yose aba akonje wenda ndabwira umuntu utarageramo ni nk'ahandi hose urakoze kunsubiza ngo maradiyo yose aba akonje yego da njyayo nabashije kugeramo abakonje cyane ngo hari umuntu umbwiye witwa Rwenenga arakwemere cyane so Josiah reka dusubire inyuma gatoya winjiye muri Miss Rwanda ubashije kubona ikamba rya populaire ubundi ni akamba wari urikwiriye cyangwa barakwibye nari ndikwiriye wari urikwiriye wari ukwiriye kuba Miss w'u Rwanda cyangwa barakwibye njye mbona narabaye Miss w'u Rwanda n'ubundi ntabwo ari ukuvuga ngo nari mbikwiye sinabibona ndabifite urabifite yego gute utabifite kandi ufite ikamba ryanditseho ikamba rega icya mbere n'ikiri ku mutima ni ikiri cyo n'ikiri ku mutima w'umuntu none se niba umuntu ari Miss Populaire nyine ubwo niba ari Miss w'abanya wenda Miss Populaire iki ibyo bintu kubishyira mu kinyarwanda ndabyo biduteranya n'abantu ariko reka ngerekereze mbishyire mu rurimi rwacu ni umukobwa ukunzwe cyane n'abantu batuye muri icyo gihugu ubwo bishatse ko Miss Rwanda batakunzwe cyane no ntabwo byaba Miss Rwanda reka tubyihorere urumva nyine ni Miss w'u Rwanda ariko nanone niba wuzuye umuntu ni Populaire urumva nyine niba ari umuntu w'abantu batuye muri icyo gihugu bose ubwo ni Miss w'icyo gihugu nawe n'ubundi aba ari Miss w'icyo gihugu so harya umushinga wawe wari uwuhe wari ukurwanya igwingira ry'abantu Jose yatubwizanyije ukora aka kanya twiyambura ubukristu nanjye mperuka gusenga kera mbere ya korona ndavuga ariko mu rusengero umushinga we ari n'ikintu gikorwa ndetse ngo wigeze uwukoraho umva umushinga wanjye narawukoze ahubwo uko nifuzaga kukora ntabwo ariko byagendekeye wenda abantu bashobora kuba babitekereza ukundi ariko abenshi bazi ukuri kandi biragaragara imbogamizi ikomeye cyane yo muri uriya mushinga ni iyihe mbogamizi ntabwo wenda umuntu udukurikiye hano kuri radiyo ashobora kuba atabizi mubonjeho muha akantu gatumwenda umubwira ati nabuze amafaranga nabuze ibyo guha abana ibintu nk'ibyo ngibyo ya nahuye n'imbogamizi ikomeye ntabona uko nsobanurira hano muri radiyo rwose abankurikiye banyihanganira ariko uko nabyifuzaga uko numvaga nshaka kuwukora ntabwo ariko byangendekeye haje kubaho ikibazo yuko wagize gutya ngo umushinga wawe uza undi mukobwa arawutwara reka da ibyo byo byanabaye inyuma n'undi narabaye nk'uwihanagura byararangiye ese wihanaguye kubera icyo wambwiye oya umushinga wanjye warangoye uragorana hazamo ibintu by'amananiza mbona ko nyine nta mbona ko atari ngombwa kuwukora amananiza yabaye kubera Miss Rwanda yabaye kubera ubushobozi buke amananiza yabaye oya ubushobozi bwo abantu bari biteguye kumfasha ari benshi gusa ariko no kumfasha nabyo ntabwo ari ugupfa kumfasha nabyo byarangoye kuba nagaragaza nka konti nashyiraho wenda abantu bari hanze bashyira amafaranga ntabwo ari ikibazo cy'ubushobozi ahubwo ikibazo cya license cyabese none se ni gute umuntu wa nka Miss Rwanda cyangwa se igisonga cyangwa aba Populaire license kamugora kandi leta ibizi neza ko neza bose babizi neza ko umushinga ugomba kuwukora ibyo icyo kibazo wikimbaza kuko nanjye ndumva kirandenze urakoze cyane Imana iguhe umugisha Vision Radio hello none yaje ninjira mu rukundo bwa mbere rero nari ndi mutoya sindi nakurikiye ikiganiro ariko Mu rukundo nyakuri narabaye umuntu mukuru ego nta kintu kigize kingora cyakoze ndi cyangwa no kubivuga muri media kuko narabihije cyane igihe kinini ego icyanshimishije cyo nuko nyine numvishe ari ibintu byiza cyane okay none ikintu nakubwira nukuri warakoze kutubera intangarugero ego urakoze
Imana ije guha umugisha kandi bashyigikira muri uwo mushinga w'iteka. Ndabizi mu ijoro bari kuwigaho barenda kubibura. Ni ukuri Uwiteka ubwo buko azaba ariwe ubwikorera, kuko itakoze n'isare mwisi irakomera, ntabwo tujya dusenga kuko tubaneye. Urakoze cyane. Ndabona saa kumi zigiye kugera. Ikintu nifuzaga, ibyo nifuzaga ninjira muri Miss Rwanda mbona byaragezweho, biranarenga birenga ibyo nifuzaga, nyine biba byiza cyane kurushaho, biba successful kurusha uko nabitekerezaga. Yego. Kandi ndashimira n'abantu bose, abaterankunga ba mbere nagize n'aba bose turi kuvugana, abankunze, abanshyigikiye, ndanabashimira cyane. Yego. So uri muri Miss Rwanda hari hari ibice bibiri bigushye, nyine kimwe ukikumva ikindi kitakumva. So Josi aka kanya iyo usubije amaso inyuma ukareba ibintu byakubayeho kiriya gihe, n'icyo utekereza imbere y'Imana, n'icyo wumva ubwawe ukavuga ati nyine muri make utekereza iki? Ubundi njyewe wenda maze kwiga ku bantu, iyo ntekereje kuri Miss Rwanda cyangwa n'abantu bamfanaga bamwe na bamwe, burayimo mbafatamo ibice bibiri mu bantu bamfanaga. Harimo abamfannye kuko babonye bishyushye, abamfannye ubundi nkimenyekana, bamwe barancaga intege abandi bakamfana. Abamfannye rero bo bakoresheje imbaraga nyinshi birangira aribo wenda aribo batwaye ijambo kaba ariko mbivuga. Abandi bamwe bancaga intege nabo babibonye bahita batangira kunyereka ko bamfannye banshyigikiye, yaba yenda baciye bugufi cyangwa se abarenze, kuko harimo abagendaga kuri ama interview bakita ka Josiane namukunze kuva kera Josiane, ugasanga abantu wenda banankurikira bakurikira n'ama YouTube bazi ko ngo uwo muntu rwose ari umuntu wanjye by'akataraboneka. Wenda Norese ajya bivuga neza ati abantu benshi babazi ko turi inshuti magara kandi ukuri n'igikuzi, rero harimo abantu bagenda bakiyoberanya, ugasanga umuntu agiye kwivuga ibi muri media, Josiane namufannye, namufashije ibi, ugasanga nyira atwaye imitima y'abantu, abantu bagira ngo arankunda se kandi mba mbibona. Ariko ndashimira cyane cyane abantu bamfannye, atari kuvuga ngo nuko babonye byashyushye bakambona, mu gihe bamwe bavugaga nyine guhera hahandi hasi, hahandi twaturukanye, abona n'itubundi abafana. Yego, ndabashimira cyane kuko nibo batumye uyu munsi wa none ndiro muri Vision Radio. Yego. So aka kanya umumama witwa Mimi Miraji, n'iki cyari imbere yawe, umufata n'iki cyawe? Mimi Miraji ndamukunda cyane, mbona ari nk'aho ari umuvandimwe, ariko nkana mwirenganisha abantu benshi bakunda kumutuka, ugasanga bavuga ngo yashatse kwamamara ngo kugira ngo agure imodoka kwari kugira ngo yamamare. Kandi mu by'ukuri iyo urebye, iyo afata amafaranga yamaye akagenda yanyanyagiza mu banyamakuru bano bazwi cyane kuri social media, yari kwamamara kandi bakanamukunda nk'uko ari ababikora. We rero uburyo yabikozemo, wenda umuntu uvuga ngo yashaka kwamamara, nagira undi umwigana nawe yamamare, basi ndamushaka. Yego. So hari abantu benshi bagiye bagufata bagufasha tuzi neza, harimo umugabo wundi witwa Dekati Babarao. Mwiruka kuvuga na rijya nicyo kibazo cya mbere. Dekati Babarao ntabwo duhetse kuvuga nako hari duhetse kuvuga, duhetse kwandikirana, cyakoze. Yego, mwiruka kwandikirana. Aka kanyuze isura ye ntabwo yize. Ndayize. Yoherereza ifoto ye. Oya, kirazira. So, umufata nk'iki imbere yawe, iyo wicaye ukareba ibyo umaze kugeraho, kuva cya gihe hahandi duhera ahandi hasi tugitangira, umufata nk'iki? Nawe mufata nk'umuntu kuri njyewe, wenda nubwo abantu benshi ntabwo bamukunda, hari ubwo nshobora ibintu nshobora kuvuga ugasanga umuntu aniye amabuye wenda mu kanya nsohotse, ariko pe yaramfashije cyane kuko nawe ari muri abo bantu nahoze mvuga nk'iviro bukeye bwawe, yahise amuhamagara kuri telefone. Utazi n'ahantu yakuye nimero? Ese wari umuzi kiriya gihe? Ntabwo nari muzi, kuko ntabwo nabaga kuri Instagram. Nta social media ukoresha? Nakoreshaga Facebook na WhatsApp, ariko ni ukuvuga ngo uyu munsi ufite abafolowazi 37, hafi 38. Aba bafolowazi bose mbakesha Dekati kuko ni wangiriye inama yo gukoresha Instagram. Yampamagaye, urumva ntamuzi, icyo gihe natangiye guhamagarwa n'abantu benshi, abashaka kunyamamarizaho ngo banyereke ko bangiriye impuhwe, ngo bashaka kugira ute. Arampamagara ambwira ati jya kuri Instagram, ibindi turabivugana kuri Instagram. Ndibaza si umuntu, noneho ngezeho nabanje kureba gukoresha iza ba sister bo bayibagaho, ndabanza ndamusura. Kuko yambwiye nyine uko yitwa, ndebye mbona ni umuntu utagaragara, ndabagiye gukomana, ni umuntu si uwo. Ni ibiki banyarwanda? Niwe nzi ko bagiye kunuburira, noneho ni umuntu si uwo, ko ari umutekamitwe, umuntu utagaragara. Mbona ariko nyine, kuko urumva akawunti iri private bisaba ko ubanza
Nigaragaze kuko abantu benshi babasha kumubona bakanamumbaza se Dekata Sate ameze gute yitwa nde ni ikibazo arya nuri izina rye eh izina rye ndarize eh nako nanjye nayavuga nyine we sawa so akomita yigaragaze eh serious serious abantu bashira amatsi kuko baramukunda benshi ifoto ye cyangwa ifite cyangwa muri telefone wahinduye ya mbere ifoto yagende eh yari ni mindi telefone yagende yes man Chicken head your way. What is good? You go. Now, what is the moose? Why would you want any moose? Which you go on a moose? And gender is coming to two condemn what do you now? We're soon to the moose. Sawa. So, Akakanya, I didn't think about Jabushiramo. Shall we come for a teacher and Hakam Kuyum? Ntabwo bizi ariko uko biri kose ndi kiganiraza araza kukibona naka karimbo gatoya ko uyu mugabo ntukazi kavuga gutya nagiye kuvuga rya jambo ijambo nagiye kuvuga ariko itubwira ntawe ko kuwundi ugurwa he mubyeyi mwese mwarangaye bene oya ntabwo ngerageza urimo uravugana n'aba n'abadukurikiye oya ari ndi hano okay turakwakira murakoze cyane amakuru yanyu amakuru ni meza ni meza cyane ngiracamo okay waje wambaye neza merci umunsi mwese nyine mwaje mwambaye neza ejo se ni wagiye koza reka mvare mbaze ngarutse kuri jean mbere yo kuza watekereje gute kuza wambaye gutyo I was not a good job. Ndi brand ambassador wayi. Mari bintu byaciyemo. Urabona icyayi. Mukora iki? Dukora wenda nk'ubu ngubu abantu bakeneye gukoresha ambasadete baza tukabafasha. Ni yawe ntizakorerwa. Yego, birumvikana. Ntabwo nari mbizi. Abakeneye ama-t-shirt, ama-lacoste, mbega branding yari yo yose. Yego. Batwegera. Tuzamura gutya akaboko. Uhisha intoki. I'm going to go to the house. So, Riri, I'm going to go to the house.
murakoze cyane iyo ndaza kugarukaho mukanya Josiane uramubona yego ndamubona nubwo akagaye muri wenda Josiane aha ndavuga rero muzo musanzwe mwagiye gucinga mwagiye gufata mu icupa pe muheru kugura kandi oya nabwo twa hura yego ariko aba pampe wenda mwigeze kujya guhura abantu mugiye kunywa agacupa Fanta icupa rito rya Fanta ubwo mwemeje cyane kumbe ngo iyo umupira ugende busige bara ry'icyatsi nakishije cyane n'amazi ubuze ngo kweditinge kandi ibi n'umusunze niye no n'ikizwa ni ugende nawe muri kampani ya nyambitse nawe bakwambike gutyo bwo ngubwo we eh irahari myenda eh najya nkambara rero nkaza nakambara nayo nimwe muri producer eh siko mujya kudukorera umuti mise byibuka so mbere yuko dusezera Josiane gira ikibazo kimwe mubaza nawe aragira icyenda kubaza umusezera yego nigeze kumva avuga ko yatangiye gukundana ari mutoya ndi kwibaza umuntu bagiye kubana niba bakundanye mbere cyangwa haje habanje abandi iyo ni A hari na B banzira ngize na B okay no banza tubize A kugira ngo umenye arahita amenya uburyo gusubiza umuntu turi gukundana ntabwo ari twakundanye bwa mbere gwenda niyo mpamvu hari mu rugeza ko ntabwo ari imfura ntabwo mu gukundana sindi imfura mu rukundo ariko hari na n'umwana mutoya babandi bikundana nyine utazi ibyo barimo n'umurenge kingana gute tumara imyaka ibiri ibi bivuze ngo uri muri Miss Rwanda mwakanze pose icyo gihe utarakundana ibyo bitarazi muri Miss Rwanda yarashize Josia Miss Rwanda si 2019 2018 nibwo namenyekanye mu Kuboza nuko na 2019 nibwo byibuka neza mwakundanye uwe mwaka mu kwezi twagiye tuvugana kiduka twarakundanye nkubwiye ngo twakundanye uyu munsi nawe nkubeshye nese niba mwarakundanye nyuma ya Miss Rwanda ni gute waba uzi neza ko atagukundira fame atagukundira nyine kuba waramenyekanye abaye nkundira wenda ubu star nanjye nawe afite ibindi mukundira kuko wenda murusha ubu star nawe akagira ibindi adushe kimwe kuri kimwe amafaranga oya ntabwo ari amafaranga ariko icyo nzi cyo nuko nawe buriya nawe afite ukuntu nyine ari popular ukuntu abamuzi bose baramukunda kabisa ubwo twagiye nawe rero nyuma yuko bamaze kugucanira nawe mucanira gusa urantungu iyo mbimenya ko turi bubone nakuza nabyanditse ahubwo bikaba n'icumi ariko nyine yenda njya nkubona cyane nkubona ari kumwe na Ndimbati nkunda ko ari kumwe na Ndimbati na Grace ariko wa mugani ndaza kubikubaza twakomeje nawe uranyishyura kuko ndagukopeje ese ari Ndimbati na Grace ni nde muntu wumva cyane ukuba hafi kurusha undi ntekereza ko umba hafi cyane ari uwo dukina na birenze rimwe ubwo yaba Gracia Gracia si mukina na Papa Sava harya Papa Sava na Sebri bivuze ngo kubera ko dura kenshi niwe wanza hafi kuruta Ndimbati kurusha Ndimbati ni hehe mwigize mugenda wenda mugiye nko muri trip hamwe n'abo bombi ukumva kabisa urishimye pe ukumva kandi ndabizi ko ibyo bintu bijya bikunda kubaho nyine nuko ariho njya mbabona urakoze cyane nanjye narimbi zina zamvamo kandi ni igihe tworganizaga urugendo nka team ya Seburikoko yego tugiye kuruhura mu mutwe nyuma y'akazi icyo gihe mwari mugiye nyuma y'akazi twari tugiye ku manzi kuri muhazi icyo gihe hari hajya no kuba bigomba guhinduka hari niba ntibeshye ese ibintu byose abari update Josiane ndabizi iyo sorti ndayizi cyane nawe wagiye Josiane oya
oya nabo nagiye nabo giye so sa ndivuga ko bigomba guhinduka yigiye kuba bari no kwivugaho eh cyo giye bari mu kwivugaho ndabyibuka kigiye nanyere bari bambwiye ngo banjyane umuntu ukunda se biko ukunda kwirera cyane ndabyanga nabo utariteshije amahirwe koko aya bari konesha umutwe ngo bamagane so sosia rero ukamushimire kwa hivyo kwa kwenye kwenye urivu yano saa kumisibyo bibawana ni zoe chumini itatu mwenye nae chivazi ee kushozi ya nikwa mshimiri chane leka wenda ndewe nga mesajwa ni hebi chani shoto zaazizi kufuga ho kitetu kwa achira mahabusha mkuru hei